shango hereje kwa muhajira kizimana hajiri akaba musunitse ni kufraria nibyo nikosa yagiye musunika eh kamarada ati no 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 nagaje yemera nagaje yemera nago ajya yemera pera ni Michel Rusheshe ngoga ugiye gutera umpira agiye gutera umpira Rusheshe ngoga Rusheshe ngoga firimira guze Rusheshe ngoga ratefafa pera ku mutwe itego Kitego cha mbere cha Dani Sengimana Dani Tinzi kitego aria Umunyesamu raza kuwana kwa asha kuzubara Dani Arajenda kakosa ho urevje Na eforo nini Yabaye hukuri Dani Nayo Ya ibyo vuga nibyo nta eforo ikomeye kuko abaye gutera kufra yaritewe n'umusore Rusheshe ngoga hanyuma uteye bawukojejeho gusa gatoye arimo kuvuga yuko umunyesamu bamukoreye ikosa ntabwo ajya yemera kamarade Daniel rero akaba ari igitego cye cya mbere atsindiye APR nibyo kuva yaza muri championnat zuko yatangiye muri deuxième phase pero uterwa na Kalisa Diallo bara umwaka hagati yariya ukora umupira ateye hariya Dani aragenda ahita asongamo umunyezamu yari yawuteje igipfunsi ariko ntiyawuteye cyane nawe urabona uburyo yawuteyereba uburyo yakinye karabayinkabayitsinda kubanza kuko yawukojeho yawukozeho gato mimi natenda kwa Abubakar anageze kule Kwa kazi sasa kwa APR ambapo timu ya Gichumbi imesawazisha bao kupitia cheki hali ilivyokuwa wamefanya mashambulizi ya hapa na pale basi Rusheshe ngoga hakuwa na kazi ya kufanya isipokuwa kuangalia tu kuduana ya goalkeeper wake pale hivi yani ndio hivyo walikuwa wenyewe Rusheshe ngoga ndio akajifunga. Ni nyakati za kwa huyu huyu. Mangu endarate. Attention. Yakome! Xavier! Goal! Xavier shuti! Bira shasakanu gato gato. Aranyereza. Uyu munyesamu shakara shise arungurutse inyuma ye asanga banyeganyeze APR bibiri icumi kimwe akosa la defense araria Savio nubwo atsinze ntabwo arishima bitewe n'uburyo bagenda bakina batashimisha cyane ariko kuba abonye igitego cya kabiri biraba confidence bari bafatanye barebe ko iyi resulta amanota atatu bayatahana akasubiza ikigali ariko n'akazi katoroshye abonye ariya Kalisa Diallo byananiye gufungura mpira kosa ryari riturutse eba kuri defense ari no no umusore nawe umusore Christophe yari kwisa swata hariya mpira ujya kwa Savio shuti yerekeza agapira mu rushundura hari Kalisa Kalisa Uwiringiyimana na Christophe aba bakinnyi bombi nibo bibananiwe kuba bahagarika Savio shuti Lagi alicha ufite Atanze pasaria Ejete go! Ejete go!
wajende mahele kanya wachini wa Upper Football Club kitego jitanzo security ni nzinzi mwri minuto inyongera guo kimenye ive wishima inosai jitego chichambele nishuti jitego chichambele atinzi atindi ya Upper kuka awazi ya mwri retour michino ya Zamu Rwanda Premier League wafanawa barimo kwigenera baba baye cyane kamarade bana mwana mutoza w'ikipe y'icumbi nawe yicaye muri tribine nyuma yo koherezwa hariya abafana rero bakaba nabo bishimye cyane ku kazi gakomeye gakozwe lage yarutanze pase nziza urabona uburyo akinnye ayitanze shuti inosaba uhagaze neza nawe acungana n'umunyezamu nta kindi wenyine mpira wari wamaze kunyuraho lage nawe ukoze akazi keza bagenda baherekanya ngabo abafana barahagurutse igitego gihagurukije abafana na afande ndabona ahagurutse rwose arishimye